Wamfashije se, wamfashije koko? Reka nze ngufashe, reka nze ngufashe, ntambe ibitambo, ntambe ibitambo, ntambe ibitambo, ntambe ibitambo, ntambe ibitambo. Fasha, fasha mwa babyeyi, mfashe pe. Ni ukuvuga ngo njye mba namaze kubibona, abana banjye, abana Bavura. banjye. N'ibiki ariko basi? Abana banjye, njyewe ndavura, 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 arakira, arakira, muhumure, muhumure, muhumure. Anyiciye umusaza wanjye. Aramwishe. Aramwishe. Unamwishe ni ibi? Kamwishe. Kunyiciye umwana wa mugabo. Yabindi turayirukanye bikuvamo. Humura. Aramwishe. Humura. Wabanje. Humura. Uburwayi mu Humura. Umusaza Humura. wanjye. Arakira. Ngo Humura. arakira. Humura. Arakira kandi apfuye. Ni nawe nkunda, none uramwishe. Arakira da. Humura. Yaramwishe ariko. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Hagati y'isaa 4 na saa 5 ndi mu karere ka Gakenke. Ndumva muri Gakenke uburenze Rurindo gatoya werekeza i Musanze ndetse na Nyabihu na za Rubavu ku bakoresha iriya mihanda, uyu muhanda uri main road. Ngira ngo muri kumva inyuma yanjye ibiza kuhabera, muraza kubyibonera. Ngira ngo mucyumva urusaku ruri kuberamo hano, mucyumva urusaku ruri kuberamo hano, mwamaze gukeka aho ndi n'ibinjyanye. Mu by'ukuri ntago ndi butinde mu magambo cyane. Nahamagawe, sinanahamagawe, ahubwo nabimenye ko hano hari ubuvuzi bwa gakondo, ubuvuzi bwa gihanga buhakorerwa, buhabera. Ati ni umuganga wa nyawe, umuganga ukora ibitangaza, apana bya bindi musanzwe mwebwe mubona. Gira amatsiko rero yo kuza kuhatemberera. Ndahamagara, ndabimusaba, abanza kubinyangira, ariko nyuma aza kubinyemerera, ambwira ko nzaza hari n'abarwayi ari gufasha, nibyo byaba ari byiza. Rero ikinteye gukorera intro hano ku muryango ni ukugira ngo nje kwinjira bitangoye. Ay, ntangiye kugira ubwoba, reka negereze mikoro hano, kamerama uretse gutungayo. Bino bintu mwana hari n'amasaza ari kuntesha umutwe, ntabwo biba byoroshye, ariko reka nsabe karibu. Odi, odi, odi. Ni karibu, ni karibu. Ni karibu. Ni karibu, ni karibu, ni karibu. Abantu ukuntu bareba, bana so baravuga we. Ni karibu. Ni karibu. Ni amahoro. Ni amahoro, ni amahoro. Turabatunguye. Uradutunguye, ubundi muteye muturutse hehe? Niki kibagenza? Niki kibagenza? Muga mwaduhaye uburenganzira bwo kuza kubasura hano. Uyu munsi rero twari tuje kubasura ngo turebe ibikorwa byanyu. Uyu munsi mwadusuye. Yego, kagira Imana, kagira Imana n'amafaranga. Nicare se nde. Icara, ugeze hano usanze ahubwo hari umubyeyi ugeze hano. Muraho. Ni ikiragi. Ni ikiragi. Numva afite umuntu afite amahane. Muraho. Nawe ni ikiragi. Ahantu bose ni ibiragi. Nawe ni ikiragi. Bitese. Aho ngaho ku gicuri. Ariko nawe ntavuga. Nawe ntabwo avuga kubera yarembye cyane. Muri aho namwe cyane ntavuga uri aho. Ngo avuga gake. Gako gake uri aho. Ndataho. Amaye data. Arwaye? Arwaye mugiga. Muga. Karame karame karame. Ubu se wari uri kubavura? Mugeze hano musanze ahubwo uyu mubyeyi aribwo yarahangejeje aba bana ntarabamubaza neza. Ubwo rero akimara kubahageza yaratangiye kunsobanurira ko umwe arwaye ikibazo cyo kuba atavuga, undi nawe akaba agwara igicuri, undi nawe akaba nawe ari ikiragi, ariko hakabaho n'udidimanga. Ni nawe ubasha kuvuga, niwe ubasha gufasha uyu mushiki we gutunga aba bana ureba kubera ko bo baba bavuga. Biremewe ko twakwicara tukareba se uko biremewe, nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo rwose munyamakuru, biremewe rwose. Murakoze cyane. Twicare hakurya murakurikirane turebe. None mama indi mikoro mwana, ubu ni ukuvuga ngo rero ngiye gutangira kuvura aba bana bawe. Uranyumva? Ndakumva. Ngiye kubavura, hasigaye wowe ubwawe bizakuzana hano uze kunshimira ibikorwa nagukoreye. Urabavura abakire se? Ndabavura abakire. Ndabavura abakire. Bavure bakire. Yego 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 yego. Nayo icyo ushaka ndakiguha. Babyeyi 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 babyeyi, dore tuje imbere zawe, twikubise imbere zawe, dukubise amavi hasi. Mubyeyi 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 mubyeyi, turi kugira ngo dufashe ku kibazo cy'uyu mushiki wacu ufite abana bavukana bose batabasha kugira icyo bavuga. Mwami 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 mwami, gerageza mubyeyi, nsubiza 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 nsubiza. Aba ni basaza banjye. Rero kuba ari basaza banjye, mfite ikibazo cy'uriya kuba ari ikiragi. Uyu nguyu nawe agwa igicuri. Uyu nguyu nawe ni ikiragi. Uyu nguyu nawe agwaye mugiga. Nicyo kibazo ufite? Nicyo kibazo mfite, nta kintu wamfasha. Icyo ngicyo nagufasha mwana wacu, icyo ngicyo nagufasha. Icyo ngicyo nagufasha mwana wacu, icyo ngicyo nagufasha mwana wacu. Icyo ngicyo nagufasha rwose. Wamfashije se, wamfashije koko? Reka nze ngufashe, reka nze ngufashe, ntambe ibitambo, ntambe ibitambo, ntambe ibitambo, ntambe ibitambo, ntambe ibitambo. Fasha mwa babyeyi. Ni ukuvuga ngo rero ubu ngubu ngomba kugufasha. Yego. Bisa ngomba kugufasha kubera ko ababyeyi babyemeye. None ufite ubushobozi bwo kubona amafaranga ngomba kuguca ukazayatanga. Amafaranga yose ushaka nzayaguha nibakira. Urayampa. Urayampa kuko ngewe ngiye. Bavuge bakire. Bavuge bakire. Yosha. Uraho. Niba arakira ndabimenya. Ubu ni ikiragi. Kiramo. Uzakira. Yewe sha, urwara igicuri. Urwara igicuri. Urwara igicuri. Kiramo. Abana bazakira. Yewe yewe. Uraho. Uraho. Kiramo. Bazakira. Yewe sha. Ndibite. Uraho. Ndaho. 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 Yego. Warize? Nje ntabwo nize. Ntabwo wigeze ujya mu ishuri? Oya. Ariko humura, uyu mwana afite ubwenge. Iyo afite ubwenge. Niyo niwe muzima mufite. Reka Byizeye ko bari bukire. Aba bana bawe. Simbizi ngiye sinyanizeye abavuzi nk'abo ngabo, reka ndebe ko ari bukire. Barakira barakira barakira. Ndayaguha. Barakira. Abana bawe barakira. Buriya ibyo mba nkora ntabwo mbizi. Njyewe mfite imbaraga zitabasha kurebwa n'abana b'abantu. Zinyereka izo mbaraga zawe. Ubu imbaraga zanjye zirakomeye. Mwaze hano, mwaze hano, mwaze munyizeye. Mwaje munyizeye, mwaze munyizeye. Imbaraga ni izacu, imbaraga ni iz'abakurambere, imbaraga ni iz'abakurambere. Ubu turi kuba turi kumwe n'ababyeyi, niyo mpamvu twe turi gushaka ababyeyi kugira ngo babanze bagere hano, kuko abana bawe nabasuzumye nasanze nta mwana ufite ikibazo. Aba bana bawe bose bagomba gukira. Baragifite. Abana banjye. Uwo yanjye mba namaze kubibona abana banjye, abana banjye njyewe ndavura. Arakira umusaza wanjye aramwishe. Kunyiciye umwana wa mugabo, kunyiciye umwana. Ibi ni ibiki uri kunzijya abasaza banjye? Ibi ni ibiki? Uramwishe. Barakira. Humura. Ubu ngubu ibi ngibi biba byaratewe na za nyabingi zo mu rugo, zo mu miryango, za karande ziba zarabaye mu miryango. Izi ni za karande tugomba kuzatura zose zigahunga muri kano kanya ka none. Nyabingi turayirukanye bikuvamo. Humura. Aramwishe. Humura. Humura. Humura arakira. Arakira kandi apfuye. Ni nawe nkunda none uramwishe. Arakira da. Humura. Yaramwishe ariko. Wari umwishize. Ibyo ni ibiki uri kunsigira abasaza banjye? Humura, njyewe ndi mu kazi kanjye, reka ndebe ko bose batamaze kuva muri iki bibazo byari barimo. Amadayimoni nayirukanye, amadayimoni yose yahunze. Uranyumva neza? Njyewe ndi gukoresha imbaraga zanjye. Bari barimo amagi. Twebwe umuryango wacu ko mama yapfuye asenga. Ashobora kuba yarasengaga, ni nacyo cyateye ibyo bibazo. Nicyo cyateye ibyo bibazo kubera yuko ababyeyi be baraterekeraga. Ababyeyi be baraterekeraga. Ntabyo nzi, urabeshya. Reka nze. Mama wanjye yarasengaga. Aba ni abazimu mwari mwaraziritse mugenda mu. Uri kubashyiramo abazimu ahubwo. Uri kubashyiramo abazimu. Toka. Ubwo uyu mugabo aranyica abasaza banjye. We. Kiragi. Kiragi ari kuvuga, yatangiye gukira, azakira. Ntabwo arahita akira ariko yatangiye kuvuga. Kiragi. Umugabo afite imbaraga we. Binikira tangiye kubamotsa. Igicure cyakize. Yewe sha. Igicure cyakize. Ubwo ufite amagini akiza. Cyakize. Ibintu bibaho. Vuga twumve bite musaza wawe. Byiza. Kiragi. Karame. Abana. Nakubwiye ngo nta kibazo. Arakize. We. Biki? Bimeze bite? Bimeze neza. Bimeze neza. Okay. Wabyumvise? Ndayaguha. Ndayaguha ngo genda uyashake. Ndayaguha. 1,200,000. Noneho rero ubu ni ukuvuga ngo gusa izi ngizi. Umva nkubaze muga. Ndakumva. Ibintu mbere y'ibintu byose. Ibi bintu bikoze gute? Ibi bintu se? Ibi bintu njyewe ibi nibyo narazwe n'umurage w'ababyeyi. Nabonye abakurambere babo. Urukumva? Ibi nibyo narazwe n'uburage bw'ababyeyi. Tumaze mama yarapfuye aba bana batavuga. Buriya niyo nkurikiye. Gani he? Muganga. Ibintu bikoze ute? Aravuze. Ni ukuvuga ngo twebwe dukoresha imbaraga twasigiwe n'ababyeyi. Izi ni imbaraga zacu dukoresha twahawe, twasigiwe n'imiryango. Uvuye uriya musore wo hirya utavugaga n'ijambo na rimwe. Kubera ko umuti njyewe gubakiza mba ngufite, kuko mba ngufite, mba ngwifitiye. Njyewe menya umuntu ikibazo abafite, umaze kumva ko ari ikiragi, menya umuti agomba kunywa. Wakoze ibiragi. Ubusa turaturanye ubu mwari bari bamaze igihe kingana gute? Uriya amaze imyaka 23 atavuga. Uyu nguyu nawe amaze imyaka 14, 18 avuga, igicuri cyaramwishe. Yego. Mana yanjye we, mana ushimwe. Amafaranga yaguhanda bose niko bavutse. Niko bavutse. Ariko uyu nguyu byamufasha kuze. Yego. 1,500,000 ndayishaka. Buretse gato mubaze by'amamiliyoni, buretse mubaze. Ni ngombwa ni itegeko ko abantu bose bakugana hano? Haba ari ngombwa mu gihe bafite ikibazo kibazanye. Hari abagwaye indwara zitandukanye, abagwaye amarozi, abagwaye ubushwima, abatumbye amaguru, ibiki byose, ibi bibare n'ibisazi byose ndabivura. Ubwo mfite mushiki wawe mutoya urwara usa nkaho asara, wamumvura nawe? Namuvura ibyo bisazi ndabivura. Namuzana nawe. Ibi mbere yuko nganira n'aba bantu uburyo bari kwiyumva, ndagira ngo ubanze umbwire muganga nka muganga. Ibi bintu bishinze hano bisobanuye iki? Ibi ngibi aha ni ku gicumbi. Aha ni ku gicumbi mwabana mwe, dore nugo kandi nuko muba mwatwubahutse mukaza mukajya ku gicumbi tukabihorera. Ntabwo ari ukububahuka, tuba twabasabye. Aha ni ku gicumbi rero. Aha ni ku gicumbi. Ibi bisobanuye iki nyine bishinze hano? Ibi ni igicumbi cy'ababyeyi. Ibi ni igicumbi cy'ababyeyi. Mama wanjye se? Wowe ni ababyeyi banjye. Baguha imbaraga. Bampa imbaraga. Uriyumva ute? Ndumva meze neza nta kibazo. Nka data. Ubu ntimubeshya koko? Nimubeshya? Ntuzi ibi bintu bibaho uravuze? Ubu ntimubeshya icyo gihe cyari gishize. Hari biri bugaruke. Imyaka 25 umwana atavuga. Imba nabibonye birakira. Niki wabwira muganga ugufasha? Ikintu nabwira muganga arakoze nyine, ntago navugaga. Yego. None ubu ngubu nshobora kuba navuga nkavugana n'umuntu namuciriye amarenga. Ngiye kubana n'abasaza banjye bavuga. Bite? Ni byiza. Wizeye ute ko igicuri kigiye? Ndi kumva ameze neza norohewe. Ahandi wumvaga umeze ute none? Numvaga wagira sinzi ukuntu umeze muri njye, ariko ubu ngubu ndi kumva ameze neza. Mu kanya bari kukuvura wikubise hasi imbere y'aba bantu. Wiyumvaga ute ujya kwikubita hasi? Numvaga wagira ni ibintu biri kumvamo, mbese numvaga ndi kugarura imbaraga. Imana ishimwe. Amahoro. Amahoro ni meza. Uraho. Ndaho. Uriyumva ute ko ukize ubumuga warubanye nabwo igihe kingana kuri? Ndimo ndiyumva neza, ndimo ndumva ari nk'ikintu cyari kindimo muri njye cyaramfasha, ariko ndikumva kisohotse kigiye nsigaye ndi njyenyine. Muganga yavuga ngo ni amagini yabarabarimo. Nta mbara amagini ntago mbizi. Njye najyaga nko kuvuga ibintu byaranze, ikintu cyaramfashe, ariko noneho muganga nkozeho mbona ndabadutse, ibintu numva binsohotsemo. Warurwaye ngo mugika? Yego. Iragiye, urakize, uri kuvuga neza. Iragiye, ndumva ari no kuvuga neza cyane. Amaye nka data. Waruyimaranye igihe kingana gute? Imyaka 17. Amaye nka data rero. Kano kanya niki wabwira umuganga ugufashije bino bintu? Cyane namushimira nuko amvuye nkabanyize. Urashimira ute muganga? Yenda shimira muganga kamvure basaza banjye, amafaranga yose ari bunsabe ndayamuha, nzayanza no kumureba buri gihe nta kibazo. Muga, abantu bagukeneye bafite iki kibazo bari hirya no hino, niki wababwira kugira ngo wenda babashe kukugana nawe ubafashe ibibazo nk'ibi ngibi? Ni ukuvuga ngo icyo nabasha kubwira abantu bari hirya no hino kuko baba batureba, ni ukubabwira yuko ufite ikibazo kimeze nk'icyo ngicyo yanyegera njyewe muganga. Yego. Urabyumva? Njyewe muganga Rugira Umwami, bagomba kuza bakandeba. Witwa muganga nde? Rugira Umwami. Rugira Umwami. Rugira Umwami. Hano muri Gakenke. Hano muri Gakenke, muri aka karere hano aho. None nta nimero ya telefone bakubona? Nomero ya telefone bambonaho irahari, ni 079. Yego. 43. Yego. 88 99 7. Isubiremo. 079 43 88 99 7. No kuri WhatsApp. Njyewe mba no kuri WhatsApp muganga Rugira Umwami. Rugira Umwami. Yego. Ndayashyira kuri iyo nimero. Iyo ukoresha amafaranga yanjye nawe ubwawe uraza kuyashyira kuri iyi nomero niyo nkoresha. Ubwo uza kuyashyiraho kano kanya, kandi ntabwo ushobora kugenda ngo urenge kure, nanaguhagarika wagenda utishyuye bikakugirira ingaruka. Ntabwo nakwambura. Ntabwo wanyambura. None turasa ku ntego ngo nigendere ngewe. Muganga Rugira Umwami mwamenyanye mute? Njye ni data wacu wamaye nimero ngaziranye n'umuvuzi ngo yamuvuriye nawe umwana wagwaga igicuri yaba atetse abagira iki, arambwira ngo yaramuvuriye. Yego. Uramugana rero, ariko wamuganye utabyizeye. Ama nimero ndavuga ati ngiye sinjya nshobokana n'abapfumu. Tubijyayo impaka cyane. Rero none ndabona ibintu yambwiye ari byo, ari ibyanyabyo. Njye ntago 1.5 miliyoni ariyo ndi guhenda guha 2. Kubera ibyo agukoreye abana 4 bose barakize. None niki wabwira abantu badukurikiye batizera bino bintu, bamwe na bamwe banariye babarya kubera ko batazi inzira za nyazo bagomba kunyura? Abantu duturanye bazi yuko aba bana babonaga n'ubumuga, nibabona bavuga bakambaza ngo bakize ute, nzajya murangira abakiriya. Bigira umwami. Yego. Turabashimiye. Muga turagushimiye. Yego, namwe murakoze cyane. Namwe reka mbashimire cyane kuba mudahwema kudukurikira, ngira ngo murabyiboneye ibitangaza bihabaye. Nari nibagiwe kumubaza kari akantu kameze nk'agasimba tubonye, kari gasobanuye iki? Akantu gasa n'agasimba mubonye akase kakanyorogoto tubonye. Kari akanyorogoto n'ababyeyi barimo bari gutambuka, n'ababyeyi barimo batambuka. Kaje katwikubitamo kakigaragura aho ngaho, karaza muravugana, karakureba muravugana, mumaze kuvugana karazamuka karagenda. N'ababyeyi bari gutambuka. Ni iminyorogoto. Ko utamenya imbaraga zanjye, twebwe imbaraga zanjye ntabwo zimenywa n'amaso y'abana b'abantu. Reka rero nanjye nsoreze hano ikiganiro nk'uko mubibonye, akomeze gahunda ze, gukomeza gahunda zawe nyine nta kundi. Nimutwemerera n'ubutaha tuzaza tubasure tubaganirize. Hanyuma reka natwe tubashimire cyane kuba mwabashije kudukurikira, kandi kuba mudahwema kudukurikira umunsi ku munsi. Manzi Imana, Manzi ya mwiza, Manzi Sadunda, kora subscribe tuye tubana gatanu ku kandi.